bongeye kwirirwa inshuti zanjye ndabaramukije ndabasuje ndabahobeye cyane abantu bamfollowinga Imana ikibaha umugisha pe abantu bankunda nabo nanjye rwose ndabakunda kandi Imana ibagiriye neza navuga ngo God bless you muri inshuti nziza benshi baranyandikira bakambwira ngo dukunda ibiganiro byawe nanjye kumva ndishimye. Uyu munsi rero ndashaka kubabwira kuri topic y'ibintu nababwiye ngo by'imiziro n'imiziririzo amafamiye nyarwanda agira. Abantu benshi barabimbajije, ntabwo ari ibanga, ni ikintu nanjye cyambaga ku mutima. Urumva ni ikintu nanjye cyambaga ku mutima, numva ari ikintu cyakagombye abantu bakagombye kudiskitaho cyane cyane mu rubyiruko, kubera ko urubyiruko nibo bagongwa. Twebwe nyine turimo turabyina tuvamo, turabyina twambuka. Muri famiye nyarwanda ikintu bamabwira mu bintu byerekeranye no gushakana ngo habamo imiziro n'imiziririzo. Hagenda hagaragara kenshi cyane abantu bakundana noneho famiye zikazabyivangamo, noneho izo nkundo zabo bakabijyamo nyine kugeza igihe nimba ubukwe bwari bugiye no gutaha bupfuye. Ibyo bintu ntabwo ari ibanga, ibyo bintu bibaho iwacu, ariko nanabwira urubyiruko nti mwebwe nako abari urubyiruko ubu bakuze ibyo bintu bazabibamo, ariko ndababwira ngo generation zisigaye ziri inyuma yanjye yenda zisigaye zigomba nazo kuzavaho, mukagira amahoro mugashaka uko mushatse. Ntabwo nkeka ni nka generation nk'eshanu zigomba kuzavaho, noneho abantu bazaba bari icyo gihe bakazabaho bakishima bakabana uko bashatse. Ariko twebwe muri generation zacu habamo imiziro n'imiziririzo pe, ndabibabwira kandi nkaba mbona ari n'ibintu navuga ngo regrettable kubona abana bakundanye babiri, noneho ifamiye ikazitoya. Ntabwo dushobora gushyingira muri iriya famiye. Ni ibintu mbona ntazi ukuntu bimeze, ariko nkabona nta n'igitangaza kirimo kubera ibintu byagiye biba iwacu buri gihe hagati y'amoko, hagati y'ubwoko n'ubundi. Ukabona nk'umuhungu n'umukobwa baruzuye, ya famiye imwe ikavuga ati ibyo bintu turabyanze. Cyane cyane bikunda kuba ku bakobwa, nk'umukobwa umuhungu akamukunda bagakundana, yenda bahuriye mu ishuri, yenda bahuriye muri universite, ukajya kubona ukabona amafamiye abyivanzemo. Nk'umukobwa bakamubwira bati ntabwo twagushyingira hariya kubera iby'amoko nyine, ntabwo twagushyingira hariya. Yenda mugiye guhita muvuga ngo ndi umunyarwanda, ariko murabizi ko akenshi mu bintu bikunda kuvugwa mu bintu twumva, amatopic twumva, impaka twumva, icyo kibazo cy'amoko gihora kigarukamo. Ukabona umuntu ku munota wa nyuma ngo ntabwo bishobotse, abantu barakundanye bararyamanye bamaze imyaka ingahe bari kumwe bagendana hirya no hino, ukazajya kumva ku munota wa nyuma ngo kubera ubwoko bw'umwe muri bo ntabwo ubwo bukwe bukibaye. C'est regrettable, ariko nibyo. Niyo mpamvu ngiye mbabwira mwe abantu abajene mwige kumenyana hakiri kare. Kumenyana ni byiza kugira ngo mutigihe. Niyo mpamvu iyo mubwira umuntu ngo abarangire, ngiye nabarangira nahuza abantu babiri, ariko mwokagira Imana abantu nibazajya banabahuza mujye mwibwirana hakiri kare. Turi abanyarwanda turabizi, ariko dufite n'ibindi bintu bituranga. Ntabwo ari ubwo bunyarwanda buturanga, ntabwo byahita bivaho mu kanya gatoya ngo abantu bavuge ngo ni abanyarwanda, ko mu mitima turi abanyarwanda, ariko bafite ibisekuru byabo, bafite aho baturuka habo. Turi abanyarwanda bafite ibindi bintu bibaranga, bafite imiryango itashyingirana no kwa kanaka, bafite imiziro yabo, bafite ibintu byabo. Niyo mpamvu babwiye ni mujye mwibwirana hakiri kare. Kandi ikindi kintu ushaka kubivugaho ni uko umuntu namuka kwibwiye, mukibwirana ukavuga uti njyewe ndagukunda, nzaguhagararaho mugenzi wanjye, nzaguhagararaho nubwo bwose famiye yanjye ntikwemera, ariko njye ndagukunda, ni wowe uzambera umubyeyi w'abana banjye. Ibyo famiye izavuga ntabwo nzabijyamo. Wibihindura ku munota wa nyuma, wibihindura à la dernière minute, kuko aba ari ibintu bibi. Mujye mwirinda mu buzima kwikururira imivumo no kwikururira amagambo avugwa hirya no hino. Aba ari ibintu bibi cyane.
pe birashoboka ko abantu nyine baba abaradikari baba inagondwa ku mafamiye bakavuga bati ibyo mutubwira ntabwo tubyumva, ntunduriya muntu tuzabana. kandi bibaho amatemonyage meza cyane mushatse mwayareba no muri za YouTube y'abantu bagiye babana marigire ko famiye zabagiraga bakazabyara bakagira urugo rukomeye. Iyo mugize urugo rukomeye abantu baraza bakabasura, ariko iyo umwe muri mwajejetse ibyo bintu bikabaho, famiye zikagira famiye ntizibe famiye nk'imwe ntiyumve mu yindi, mukanga mukabana, namwe mukaba mwari mujenjetse, murabyumva ko urwo rugo ntabwo rurama, ntabwo rumara kabiri. Niyo mpamvu vraiment mushobora kwibwirana, kandi umuntu uvuga uti ngewe iyo mikino ntawo nzajyamo kuyikina, niba wumva vraiment mugenzi wawe akubwiye ati ngewe muri famiye yanjye ariko ntabwo abantu biwanyu babemera, ngewe ari nka musaza wanjye cyangwa ari nakugira inama yo gukuramo akawe karenge ukajya gushaka ahandi, kuko nubwo bwose turashakana, umuntu ashakana n'undi, ariko mubona ko urugo aba ari urwa babiri, ariko n'imiryango yanyu bibegereye. Nibyo byiza ko imiryango ibegera kugira ngo nimuramuka mugize n'ibibazo, nimuramuka mugize ibindi bintu, iyo miryango ibatabare, mbese mwe muri famiye mufashanye ibatabare. Iyo imiryango rero itabegereye ikabigizayo burundu, namwe mukaba mujenjetse, ubona ko umuntu umwe abagiye ameze nyine nkaho se navuga iki, uragenda nyine ukaba izore famiye yawe ikakwanga, aho washatse bakakwanga, ibintu byose bikakwanga. Niyo mpamvu vraiment niba mubona mugiye kwiyemeza gushaka gutyo amafamiye yanyu atabyumva kimwe, mugomba kuba nababwira nti make sure yuko mwembi mukundana bihagije, ku buryo muzashobora kurwana izo ntambara, ku buryo muzashobora gushyigikirana. Nicyo kintu cyangombwa, ku buryo muzashyigikirana, ko ibyo bintu ntabwo biravaho. Niyo mpamvu mbivuze. Hari abanyumva nabi yenda bavuga ngo ndi umunyarwanda yaraje, ariko mumenye ko muribeshya kandi mukabeshya n'abandi. Ibyo bintu biracyariho n'ubu muri 2026, mu 2026 icyo kintu kiracyariho cyo kuvuga ngo uruwo kwande wo gushyingirwa muri iyi famiye, uruwo kwande uragenda ute. Abantu ntabwo tubashyingira, bamwe baranaprefera bakababwira, amafamiye amwe abwira abo bantu ati niba munanakundanye cyane ntabwo muzakora mariage traditionnelle yo gusaba no gukwa, kubera ko izo mariage ni z'imiryango ihuriramo ikibwirana, mugahana abageni, mugahana inka. Ayo mariage ntabwo baba bayashaka, hano bamwe ntibayashaka. Ariko nababwira nti ntabwo ari igitangaza cyane, iwacu habaye ibintu byinshi bitari byiza, iwacu habaye ibintu bitari byiza ku buryo amafamiye nayo wayumva nyine abantu baba bafite ubwoba, baba bafite ibintu byinshi bibatera ubwoba. Ntabwo ari ukuvuga yenda ngo ni iki, baba bafite ibintu byinshi bibatera ubwoba. Sinshaka kubatera amabuye, ariko ngiye nababwira abo natera amabuye ni umuntu wabijyamo akajya muri iyo relation yumva adakomeye, yumva atari strong enough yo kuba yarwana ngo arwanirire mugenzi we kuzageza ku ndunduro, mugira abana mugire mute. Ariko icyo nababwira cyo nuko iyo mukundanye amafamiye araza akabasanga, iyo mukundanye amafamiye arabasanga akabagenderera akagira gute. Niyo mpamvu mugomba rero gukomeza gutizanya, umwe akaba ari inyuma y'undi, mugatizanya imbaraga mu kubaka urugo rwanyu rugakomera. Kuko nubwo bwose amafamiye ashyigikira abantu kugira ngo babane, ntago amafamiye yubakira abantu bariyubakira bo ubwabo, abantu babiri hativanzemo abandi bantu, hativanzemo baramukazi, hativanzemo ba nyirabukwe b'abantu, hativanzemo ibiki. Abantu babiri bo ubwabo iyo bakundanye bariyubakira kandi urugo rugakomera. Niyo mpamvu nababwira rero ntimwabajere mwe mushishoze mu kumenyana kwanyu, byo kuvuga ngo abantu babahuze cyangwa bagire bate. Mubwizanye ukuri, ubwira umuntu uri we, nimba ari n'ibibazo ufite ubimubwire, akumenye uwo ari we wese, mutazabihindura nyuma ku munota wa nyuma, cyangwa mukabana namwe mumeze nk'abantu nyine bubakiye ku musenyi. Ntabwo ibyo bintu byari byiza. Niyo mpamvu rero hari abantu bamwe banyandikiye, nzabibasomera ubutaha, bashaka nyine abakunzi, kandi vraiment ntabwo nshaka nyine za relation zizanturukaho ngo zigende zibe mbi. Ubwo rero nababwira ngo the stage is yours. Nanjye rero ndahari kandi ndabakunda cyane, mu following